Ndagushimiye ko udahwema gukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio, aho tubagezaho amakuru aba arimo aragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ruhango, abana bagaragaye bafashe ibendera mu mvura batangiye gushimirwa. Gatsibo, abantu babiri baguriwe n'ikirombe, umwe yahise ahasiga ubuzima. U Rwanda rurateganya kwakira ibitaro by'amaso bikorera mu ndege. Ayo niyo makuru tugiye kubagezaho hano kuri KN Radio. Bana natwe muri aya makuru, maze wibuke kureba munsi y'aya makuru urabona ijambo subscribe cyangwa se abone, utukandaho n'akazugera kaza nako ntugasige nako utugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru meza ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Reka dufate akaruhuko ubundi tuze tubaramburira byinshi kuri aya makuru tumaze kubabwira. Reka nongere mbahe ikaze bakunzi ba KN Radio, aho tubagezaho amakuru aba arimo aragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka amakuru yacu tuyahereye kuri iyi nkuru yo mu karere ka Ruhango, aho abana bagaragaye bafashe ibendera mu mvura batangiye gushimirwa. Abana batandatu bo mu ishuri ribanza rya Cyobe riri mu mudugudu wa Cyobe, akagari ka Mbuye, mu murenge wa Mbuye wo mu karere ka Ruhango batangiye gushimirwa n'abantu batandukanye nyuma yo kugaragara ku mbuga nkoranyambaga bafashe igiti cy'ibendera ry'u Rwanda ryo ku ishuri ryabo mu mvura nyinshi yaguye kuri uyu wa kabiri Ukwakira 2024. Abo bana ni Gisubizo Ernest, Irasubiza Nepomuseni, Maniraguha James, Mugisha Patrick na Mugisha Obedi ndetse na Mugabo Bruce. Bose bafite imyaka iri hagati y'10 ndetse na 13 y'amavuko, aho biga mu mwaka wa 4 w'amashuri abanza. Ubwo imvura yagwaga kuri iriya tariki, umuyaga mwinshi washatse kugurukana ibendera ry'igihugu riri muri icyo kigo cyabo, maze bariya bana b'abanyeshuri babona igiti cyaryo gitangiye guhengama, basohoka mu mashuri aho bari bugamye bajya kuriramira kugira ngo umuyaga utaritura hasi. Bakomeje gufata igiti, imvura irabanyagira ndetse n'umuyaga ari mwinshi cyane ku buryo wanasakambuye amwe mu mashuri yo kuri icyo kigo cyabo, ariko ntibyigeze bibaca intege. Umuyobozi wa Ecole Primaire Cyobe, Mugirwanake Aroni, yavuze ko bari mu bihe by'ibiza, ariko abo bana bakagaragaza umutima w'ubutwari, ibintu byanejeje benshi barimo n'abarezi b'ishuri. Yavuze ko ubundi abana bari 9 batabaye bwa mbere ariko 3, umwarimu akababuza kugenda mu gihe 6 bo bari bamaze kugenda kare. Yakomeje avuga ko kubera umuyaga mwinshi wageze aho ukabarusha imbaraga, igiti cy'ibendera kikavunika, ibendera rikagwa hasi mu byondo, ibintu byababaje bariya bana ku rwego rwo hejuru. Gatsibo, abantu babiri baguriwe n'ikirombe, umwe ahita ahasiga ubuzima. Mu karere ka Gatsibo, mu murenge wa Kabarore, akagari ka Nyabikire, mu mudugudu wa Kabeza, haravugwa inkuru y'umuntu wishwe n'ikirombe undi agakomereka bikomeye. Ibi bikaba byarabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa 4 tariki ya 3 Ukwakira 2024. Abaturage bari aho ibyo byabereye bavuze ko hari umuntu wahaye abantu babiri ikiraka cyo gutunda amabuye bayakura imbere mu kirombe, noneho bakinjiramo kuyatoranya mu yandi. Bagerageje gusohoka bayashyize ku gikoresho kizwi n'ihene, ikirombe gihita kigwa, umwe muri bo ahita apfa mu gihe undi yakomeretse bikabije. Aba baturage bagize bati nyakwigendera ndetse n'uriya wakomeretse cyane bagiye muri kiriya kirombe nyuma yo guhabwa akazi ko gutunda amabuye bayakuyemo imbere n'umugabo, noneho ubwo bageragezaga gusohoka hanze amabuye bayashyize ku ihene, ikirombe nibwo cyahise kibagwira.
Rugaravu Jean Claude gitifu w'umurenge wa Kabarore yamirije itangazamakuru aya makuru asobanura ko iki kirombe cyari gisanzwe gikoreshwa cyaguye ku buryo butunguranye, cyakora gishobora kuba cyaguye bitewe n'uko ubutaka bwacyo bwari bworoshye kuko muri ako gace hari haherutse kugwa imvura idasanzwe. Uyu gitifu kandi yaboneyeho kwihanganisha umuryango wa nyakwigendera avuga ko uwakomeretse cyane ku maguru yahise yoherezwa kwa muganga kugira ngo yitabweho n'abaganga, ni mu gihe umurambo wa nyakwigendera wajyanwe ku bitaro bya Kiziguro kugira ngo ukorerwe isuzuma. Abaturage bo muri ako gace bakaba baboneyeho gusaba ubuyobozi bufite mu nshingano ibirombe bicukurwamo gushyiraho ingamba nshya zisaba ba nyirabyo kugira ubwishingizi bw'ababukoreramo ndetse n'ubwirinzi bubafasha kwirinda ko hari uwahapfira ndetse no guhangana n'impanuka za hato na hato zikunze kugaragara mu birombe. U Rwanda rurateganya kwakira ibitaro by'amaso bikorerwa mu ndege. Umuryango wa Orbis International wita ku barwayi b'amaso mu bihugu birenga 200 urateganya kuzana mu Rwanda ibitaro byabo bikorera mu ndege Flying Eyes Hospital. Umuyobozi w'ikigo mpuzamahanga cyita ku barwayi b'amaso Dr Nkurikiye John yatangarije The New Times ko ibi bitaro bitangirwamo amasomo y'ubuvuzi bw'amaso bisaza mu Rwanda muri 2025 bihamare iminsi 15 gusa. Dr Nkurikiye yasobanuye ko iyi ndege yo mu bwoko bwa MC drone irimo imashini zigezweho zifashishwa mu kwigisha uko babaga ijisho ndetse n'umwanya wagenewe igikorwa cyo kubaga ijisho kigoye. Yagize ati iyi ndege y'agahebuzo ifite imashini zigezweho zifashishwa mu kwigisha uburyo bwo kubaga ijisho n'ahantu hagezweho hakorerwa igikorwa cyo kubaga ijisho kigoye. Izamara i Kigali iminsi 15 kandi tuzatangariza abantu andi makuru ko gahunda izakomeza gutegurwa. Orbis International yifashisha abaganga n'abarimu bayo mu guhugura abaganga n'abaforomo bo mu bihugu biri mu nzira y'iterambere, cyane cyane aho bigoye ko hagira ibikorwa remezo bigezweho mu buvuzi bw'amaso. Ndagushimiye we twabanye muri aya makuru yacu umunsi. Icyakora niba ari ubwa mbere dusuye, ndakwinginze mukunzi wacu jya munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa se abone.